Oliva, singira imbehe wite ku mugabo. Singira imbehe yawe maze wite ku mugabo, mubwira uti: "Mugabo mwiza, ndagukunda kandi nzahora ngukunda." Oliva, ita ku mugabo ashaka utyo. Ariko reka mubwire ikintu: hari ikintu abantu bagabo bakunda muri rusange, uretse kandi n'abagabo n'Imana ubwayo icyo kintu iragikunda. Kera ngo bajyaga batamba ibitambo, yahumurirwa neza igatanga umugisha. Ubwo rero abagabo niba ari umuntu b'Imana, abagabo niba ari umuntu b'Imana, hari ikintu abagabo bakunda, ni akaboga. Ndabona wabimenya, abagabo bakunda akaboga. Burya abagabo bakunda akaboga cyane, kuko kera n'Imana nayo ubwo yarakemeraga ngo iyo bayihaga yatangaga umugisha rwose. Utyo, aha, utyo, ça va? Aha, okay. Hanyuma rero monsieur, uko Oliva akugenjeje nawe urabibonye, nze kumenya ko nawe umenya icyo abagore bakunda muri rusange. Kandi Andrew, kumuha nta kintu umubwiye nta kintu byamumarira. Jya umuhereza umubwira uti: "I love you, ndagukunda, je t'aime." Aha banza uciye akenge bagenzi, banza guhuhaho kugira ngo bitamwotsa. Oya, nawe utamiraho, ariko wumva ibyuma uko bimeze. Utyo rwose akamemo nanjye umpaye sha byanezeza. Aha, muryoherwe, muryoherwe rero, urakoze cyane, asante sana. Kandi namwe muryoherwe, enjoy. N'abandi twese baturabire, n'abandi twese baturabire, n'abandi twese baturabire.